Abahinzi b'ibihingwa bidasanzwe bimenyerewe hano iwacu n'ibirimo biracika. Tukaba rero turi muri rya shuri twasuye umuhinzi wabihinze w'icyitegererezo, ngira ngo muramubona. Abahinzi bagenzi be barimo barabona uburyo zirema imbuto, ngira ngo ibintu bigaragara ni ibintu bishimiye. Turimo turabi biragaragara pe biragaragara ni ikintu cyiza. Mwiriwe neza. Namwe muzaze kwiga uko pome zihingwa. Huyo mubyige muzabitere namwe, ngira ngo murabibona. Dushishikariza n'abandi bantu kuza bakabihinga, ngira ngo ni ibintu bigaragara. Mukuri murabona yuko bishimishije, birashimishije. Za mbuto twasuraga ubushize, ngira ngo murimo murazibona, zarakuze, zirimo zirakura, zirakura. Ubwo igitari bwo kiba kigitangira kwera mu buryo bwiza. Igiti gitoya, ni ibiti bitoya cyane rwose, ariko murabona inflorescence, ibarahetse. Muri ya maso naberekaga uburyo bayarema, urabona ibarahetse imbuto. Nubwo hagiraho nka nk'uku nguku fanezo ibaho nko ku kabuto kamwe, nk'ijisho rimwe rigahekama imbuto nk'eshatu, aho naha ngira ngo murahazibona. Izi zabashije gukuramo, naha ngira ngo murabona uburyo zigiye zitondetse. Kandi igiti kiba kitari cyagakura nyagukura neza, ariko murabona ko no mu imbere zigiye zirimo. Ngira ngo murabona akamaro k'aya maso umuntu yagiye abereka, sibyo? Wenda mu byo tumaze kwiga uburyo bwo guhora ukiremera amaso mu buryo buriregiriye, mwamfasha mukanyereka icyo turi bukore kijya. Oye, ntago ari agasambo. Nyereka bya bindi tugikorera kugira ngo kigumye kirema amaso. Kuri aya mashami tubona iri shami umuntu yarikata. Ehe, voila. Impamvu yabyo ni iyihe buriya? Impamvu ni ukugira ngo aha hasi hireme amaso, yego, azabyara imbuto. Voila, dukeneye imbuto, ntabwo tubirema nk'isombe. Ngira ngo n'ibindi hano mu mahangaha birimo ahangaha, nubwo umuntu yibanza aha n'ahandi, niko bigiye bimeze. Ngira ngo mu ishusho rusange imbuto turimo turazibona, imbuto zirimo ziragaragara n'aha handi hose, naho nuko byakabaye bigenda bikorerwa. Ikindi abuba de ya variete ya rendorenet irihe? Ngira ngo n'aha hose murabibona, ntabwo twagenda dufotora buri giti, ariko murabona ko no mu imbere ibitumbwe birimo, nk'iyi inflorescence igaheka mwenizi. Ntabwo nshaka ko amashami abamo menshi cyane. Kora buno buryo aba banyeshuri banjye bagiye bavuga, sibyo? Ntabwo kuko n'igikuza iburyo buri kura mu buryo buri vegetative, nta kintu njye biri bumfashe cyane. Ndashaka ko mwe na mashami agenda azamo mashyashya uko nagiye mbikwereka ari kubigenda. Ngira ngo twavuga tuti igihugu cyacu ni cyiza, kitwigisha, kiraturera, cyaduhaye amahirwe tujya mu ishuri turiga, bitari budukundire ko twese twiga, sibyo? Mbere uko byari bimeze, ariko ubu turabasha kwituburira pome, siko bimeze? Aya ni amatunda. Ikindi nanone, nago umwene gihugu muzima ari wa wundi igihe cyose uhora atonze umurongo ku murenge cyangwa ku karere ngo afashwe. Niba badufashije, badufashe kwifasha, siko bimeze bavandimwe? Muze nk'uko umuntu abahugure, ntago ari ngombwa kuvuga ngo umuntu ategereje agoronome w'akarere cyangwa w'umurenge. Nubu bafite inshingano nyinshi, ararebwa n'ubuhinzi bwose buri mu karere, ubuhinzi bwose buri mu murenge. Murumva ibyo bintu bizakunda? Ariko umuntu nk'uko nguko iyo dufashe initiative, umuntu akabahugura,
nkuko nguko mba mbageze abagoronome siko bimeze mugataha namwe mukabifasha mukabyereka abandi ubujaje gusura umurimo wanyu gukora urugendo shuri nta mpamvu yo gushyiramo indonke zirenze ngo kunsura ngo urabanza utange imirengera njye hari igiceri nabishyuje niko ye hari amafaranga nabishyuje yego tugakora business ujagura ingemwe akishyura sibyo ariko nanone guhugura akantu koze noneho ikibabaje usanga nabishyuza nta n'ikintu baba banafite umuntu ngo ngwino ukora urugendo hari umuntu wishyuje amafaranga atagira ingano avuga ngo abantu bamusure ngaho yari afite pome bikazamuka nk'ibisheke ukabona nta n'urubuto na rumwe ruhari nk'ibihumbi ijana ngo banza wishyure urumva nacyo kiba ari ikindi kibazo ngo hari imiti batera ngo umuntu ngo kugira ngo adahumanye aho hantu ugasanga ntago ari byo tujye tunigiramo n'ikintu cy'ubukorerabushake igihugu tugikunde igihugu n'abagituye n'ibirango byacyo n'ibigikikije sibyo dukunda ibyacu dutezanye imbere ubu buhinzi ntihazajya hagira uvuga ngo ariko agoronome ngo leta ngo izatera inkunga wowe ubwawe uri imbaraga z'igihugu ugomba kubikora ugafasha bagenzi bawe njye numva yuko uyu nguyu yari gahunda nziza tugomba kugira umurage tukabitoza abacu harya abuba ngira ngo hariya naberekaga n'inzuki inzuki zifasha muri pollinisation iyo uzihegereje abu nyereka cya giti cya ubushize mwambazagaho kitabaramifiye cyane kirahagana yego ibi bintu nyabureka tubikunde abantu babigeho umuntu icyo ashoboye gufasha bagenzi babigifa bafashe bitari bya bindi ngo ndabafasha ngo misiyo iri hehe oya ntago ari byo bantu tugira ubukorerabushake niba n'abantu uri kubahugura abantu babikunde tubijyemo tubikunde tubigire ibyacu ngira ngo banyeshuri murabona hano iyi variyete bayita rendorenete itandukanye n'izi zindi urabona ntagiramo ifi ya cyane ariko ni gakeya ururabo rwayo ruhunguka aya ni amapoliniza ari treforo aya ururabo rwayo aho ruri rufasha izi zindi kwipoliniza niga ego n'amapoliniza afite imbaraga urumva dore imbuto gihetse uko ururabo ruje ntiruhunguka amaso mu gihe ahandi hari amaso menshi aho uzasanga nk'aha hariho rimwe hariho kabiri gatatu kane mwene aha ibi ntabwo mu murima bijya amari byinshi kuko nta musaruro mwinshi cyane wazakibonaho ariko gifasha muri pollinisation ni gake ururabo ruhunguka noneho ururabo rwazaza aha rugakurura aha inzuki zikazavana hano ururabo ruje aha kikajyana hariya n'ikindi kikavana hariya kikazana n'aha nuko niyo mpamvu biba byiza gutera amoko agiye atandukanye ngira ngo hano harimo n'ama rootstock agiye atandukanye harimo ibyo mubona bisa n'aho ari bigufi hakabaho n'ibyo mubona ari binini ari ngwizamarumbu nganzamarumbu sibyo ngira ngo murabibona nka hariya ruguru twabibonye ibyo rero bivuze yuko bigomba guterwa iyo bitewe ari amavariyete atandukanye birinda amavariyete gusaza bavandimwe rero nkavuga nti bo ishuri ryo kuwa kane sinzi wenda umenya abantu bibagora bitewe n'imirimo bafite twazashaka nk'umunsi nibura umwe mu ma wikendi si byo byazaba byiza buriya birashoboka buriya nzareba umunsi nafata noneho tuvane ku wa kane dushyire ku cyumweru wenda cyangwa ku cyumweru nanone abakirisitu basengaho ni benshi ku wa gatandatu abadivantisite umuntu yaba bavangiye tuzagire dute ndaza kwicara mbirebeho ariko guhugurana ni ngombwa bavandimwe rero nkavuga nti
abashaka kunsura bareba ibyo nkora ni karibu kuzi Rwamagana. Nimero yanjye ya telefone ni 0788845685. Ku mbuga nkoranyambaga X ni Ngabo Nzima Ali, TikTok Ngabo Nzima Ali cyangwa se Ngabo Nzima 982. Yego, nsa naho mfite akawunti ebyiri, imwe nagira ngo nyiyoboreho abantu ariko nabo bahise bayikunda, ariko iriho abantu benshi bagera bari hejuru y'2,000, niyo iriho byinshi, muyirebe murabibona. Ama Instagram ni Ngabo Nzima Ali, YouTube Ngabo Nzima Ali, YouTube cyane cyane muyisure, iriho ibintu byinshi, kandi nugira akabazo ajya mbaza. Mujye muza duhugurane, mukore n'ingendo shuri mbere cy'abahinzi babihinze, ibi bintu bizagira icyo bitumarira. Aba nababwira nti rero rwose dukunda iby'iwacu, dukunda iby'iwacu, bino bintu tubiyoboke, buno buhinzi tubugire ubwacu, duteze imbere ibihingwa bigiye bitandukanye. Murakoze cyane, Injinia Ali, Imana ibampere umugisha.